Nasoza gusenga abacantiro bicantiro neza ndirimbo
Mana tugushimiye turaguhimbaje, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye neza yawe, turagushimiye kuri Imana yacu kandi uri Imana igira neza. Ni Data wa twese mwiza kandi wakomeye, izina ryawe ryera ryubahwe kandi izina ryawe ryera risingizwe. Yamasa turongeye turagushimiye yuko uri mwiza, turongeye tugushimiye yuko uduhaye umunsi mwiza wo kongera kugira ngo tukuramye, twongere tuguhimbaze. Yamasa tugushimiye ko utugiriye neza, twatwongeye tuje mu iteraniro. Yemeye uwiteka ubwo tuje, wongere ubane natwe Data, wongere ukoranye natwe. Yemeye imbaraga z'ijuru turukire kuba ahantu. Yemeye imbaraga z'Imana ziganza ahantu. Yemeye imbaraga z'Umwuka Wera turukire kuba ahantu. Yemeye iteraniro, iteraniro ridasanzwe. Yemeye iteraniro ritandukane nayo twateranye, ritandukane nayo twabayemo. Yemeye iteraniro uze wikorere. Yemeye iteraniro uze urebure. Muri iri teraniro uze ukize intwara. Muri iri teraniro uze uruhure. Muri iri teraniro yemere Uwiteka uze wikorere Data. Yemere umuntu wese uza kugira icyo akorera imbere yawe. Aze gushyigikirwa nawe, baturanze ubashyigikire, aririnde udushyigikire, mwigishe umushyigikire, ubuzima gahunda y'umukuru w'umuntu. Yemere ubwo tugeze aha ngaha ntabwo ari twe tuhabona. Turagushimiye yuko uri kumwe natwe, kandi turagushimiye yuko ugiye gutangirana natwe. Nteraniro twese tugukomeye amashyi, kandi turagushimiye yuko uri Data wa twese mwiza. Izina ryawe Yesu. Thank you.
Bazamuramo n'umuriro ariko turabasengeye nawe kugira ngo imbaraga z'Imana
zibashishaba rwose mu izina rya Yesu, zizabikwa mu izina rya Yesu. Turasenga kugira ngo umwana uzabarinde gucika intege, mu gusengera bazacika intege, imvuna gutumwa bazigire bacika intege, kandi uko iminsi igenda ishira, inyota yo kukwegera no kugira umuhate wo gukora umurimo w'Imana igenda ikura mu izina rya Yesu Kristo w'iteka. Turasenga kugira ngo uzababashishe, bene Data bagiye gukora muri dekorasiyo na buri mugore, uzababere imbaraga, barazinduka, barara amajoro, uzabahe umuhate kugira ngo ishimwe bahamagare mu bihe nk'ibi ngibi, bazasohoze mu izina rya Yesu Kristo. Rimwe na rimwe hari igihe guhamagara ugura umuntu cyangwa ukamuvuna, ariko nzi neza ko ugiye gutanga imbaraga ugakomeza umutima uterebutse, umuntu akabasha gusuzuma ubwami bw'Imana, muhamagara muri icyo gihe. Turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Yesu Kristo akuzwe. Haleluya. Amen. Amen. Mani umugisha rero kumwitabiriye umunsi w'iteraniro ry'igiciro cyinshi imbere y'Imana. Hari igihe muri COVID byageze abantu benshi bakora guterana, ariko Imana ibaza uko iri kubyenda kubyo guterana, Imana ihabwa icyubahiro. Hanyuma kuko dufite igihe gitoya, reka mbanze nsabe kuri aba bantu bamaze kuririmba bahaguruke badusuhuze. Muhaguruke. Reka turenge inyuma ibonye ko basa neza. Reka rero badusuhuze mu izina rya Yesu. Mwereke rimwe gatatu. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Amen.
Yesu ashimwe. Amen. Ntabwo muri abapande kota. Yesu ashimwe. Amen. Ntabwo biraza. Yesu ashimwe. Amen. Ya. Amen. Ya, nitwa Mushirize n'umu shumba. Kuva kera. Kenda ata nchi bari mataramu kanga kugeza n'ubu ndi mu Pentekote. Ndi mu Pentekote w'inkanya. Inkanya ntabwo ari pirate. Mu Pentekote muzi inkanya inka bihaka ugakura uribere izana amata ameze nk'ikanya afatanye igitsire. Ya nishimiye ko mwatumiye ubushize naraje mwongeye kumvumira Imana ibahumisha. Ari bari katwakirane mu izina rya Yesu ndatinda. Murakaza neza bene data. God bless you, Cameron. Nyuma, amatangazo makeya dufite bashimira kuri aba bantu ubwo ibihe bakomeje gutegura iki cyumweru cyose Imana ibahe umugisha. Bitangiye butandukanye bagiye bashyiramo Imana ibahe umugisha ubu turi ku musozo w'iki cyumweru. Hanyuma ku wa gatanu tuzasenga iteraniro na Faye. Faye washyitsi ni Forum of Evangelical Associations, ni ihuriro ry'ama asosiyasiyoni asengera muri kaminuza natwe turimo. Ubwo harimo Abangilikane, harimo Abametodiste n'abandi batandukanye. Twese tuzahura kuri uwo munsi wo kwa gatanu tuzasenga, hanyuma tuzaba dufite umushyitsi n'umupasiteri wo muri ADEPR witwa Desire Muzahabwa. Ubwo ni ku wa gatanu utaha, izaba ari tariki ngo ni 27 rwose. Hanyuma abakobwa kuri uwo munsi bw'iryo joro bazarara basengana nabo, bazaba bafite umushyitsi nabo babizirikane bazasi. Hanyuma ikindi ni uko uyu munsi saa 11 mu kanya Kristo aza kuza guhurira hariya yijya ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane, ubwo abanyeshuri bize bigaga muri kaminuza n'abakozi n'abandi bari baturiye hano hafi bari bahungiye muri iki kigo cya kaminuza. Rero ntihagire umuntu uza kuza gusiba ngo ntaze gukurikirana gahunda zaza kuza kuhabera. Sida biraza gutangira kare kandi tuzaza gusoza kare nka saa tatu n'igice, ntihagire umuntu uza kuza kubara. Sida mwibaze nyine nk'ubu umuyobozi muri kaminuza aramutse aduhamagaye akatura kandi turi abana rikorera muri iki gihe. Ubwo rero tuzabe duhari tukomeze no kubisengera kandi tuzabereke hospitality, tuzabakire neza nk'abana b'Imana. Rero iki cyumweru tugiye kujyamo tugiye gutangira special week ya decoration. Bagenzi bacu bamaze kwakira nabo bazafatanya kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza, tubasengere kandi tuzitabire ibikorwa byose bizaba byateguwe. Imana ibahe umugisha. Reka umuyobozi wawe akomeze. Muranyihanganira igikoresho cyari kinteye gushye, ariko rero muranibagirwa kuko nari nabuze ko turari bambiye kwikiraho. Imana ibababare. Karibu baze turirimbire Imana iminota navuganye na Dirisa. Come, come, we're mine. We can do.
Thank you.
nanjye ndamwemera nawe uramwemera Imana ishimwe ko yamuduhaye hanyuma muri kubona ko turi kwihutisha kubera iriya gahunda ya perezida yawe azatubwira tugiye kujya ngo nayo tureba nta muntu wasabye gushima Imana ariko tugiye gukomeza twumva ijambo ry'Imana mbere y'uko turyumva ngiye kwakira mama perezidante aze asengera abantu batuye asenga anashima Imana asengere n'abafite ibyifuzo asengere n'umwigisha duhite twumva ijambo ry'Imana Je suis un homme qui a été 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 un homme Primeiro, depois a segunda, depois a universidade. E de roupa, a chora. Cogirango, usou o que? E não. Cantas de Rabonica. Eu me conheço. Dá por aí. E já não era o Nico Estanco Mundo Comuni. Aí como diz, o Rafa. Cogirango. E diz que o sangue é o poder do sangue. Nem vitor se não cogona, nem vivas. Nem o tiza. Aí como diz, vou ganhar. Bravo. Não gosto. Embalado no que rombo. Cogiramos a gregute, usumuki. Teme a mulher do gagambo. Kumaramaza gukurikira Yesu kuba maramaza bwo gukurikira Yesu nabishimye kuba rimwe mwaza ni itera tuzareba feasibility ya mwebwe abaza maramaza bamaze kuba bato kiteye bagerwa ku mashi kapanu ndabahanurira no Naje nanese. Ndabwo umuntu nimara nsoza. Bibiliya yavuze ngo ibyari ndamu yanjye. Mbitekereza nk'igihombo kugira ngo ndonke Kristo. Ngo kubera ubwo nahombye ibyanjye byose mbitekereza nk'amasa. Mu kuko ubutunzi butagira akagero nabonye muri we cyumve ko baje guhomba ibye arebera muri ridari abona muri Kristo hari mu butunzi butagira akagero asubira inyuma ahomba ibye kugira ngo azoronke buriya butunzi buri hari Sawuli nindi ni utugani Imana iyo natumiwe n'abanyabwenge ndari kumwe nababwiye ko nabonye diplome d'etat muri 1975 gihe ntaryama mwese n'inda zari zitaraba kandi icyo gihe twize neza cyane mbona diplome ya teologie muri 1994 nibwo nashoje teologie hano genocide yari hano mu Rwanda cyo gihe ntabwo natekerezaga kuzaba pasiteri ata nkirangiza yimanite ntabwo natekerezaga kuba pasiteri muri mayi yanyu nabaga nshaka kuba mukuru w'ingabo kagira ba esikoti bakaza bambwedi nashakaga icyubahiro mu buryo bwose bushoboka kubera amirwo yacyo umunsi umwe ndaryama ndota banambitse ipeta imitwe y'intare ibiri hano ariko bayinyambika ku mwenda wera mbwira umumadamu twari dufite umwana umwe ntibijya nashakaga nabi wowe ninzaba umusirikare ukomeye wa Sumani nzoza rwanira mu mazi ba Mariya
ariko sinarenze imana ikizanga icyacyo uyu munsi narabimeye imana yampaye imitwe ibiri y'intare ku mwenda wera kugira ngo nzabe umusirikare wa Kristo haleluya Pawulo yaranditse aravuga ngo ujyifatanya nanjye niwe wari umusirikare mwiza wa Kristo mutawakwishyira mu by'ubugingo ngo bakinjire wamwanditse ku biti umusirikare haleluya n'ukwemera tutere kondisiyo de mande kuba umusirikare n'ukwemera amategeko ya turi abasirikare ba Kristo rero Sawuli uyu nguyu kugira ngo ahombe ibye ubundi iwabo ni Galilaya ni iwabo ukavuke yavutse ku ngoma y'abaroma ise yari umuyobozi w'umurenge mu bigiriye kugira ngo abe umuyobozi w'umurenge ku ngoma z'abaroma yagombaga guhabwa nationality y'abaroma kugira ngo babone kumuha ubuyobozi ariko ubundi yari umuyuda yari umuyisirayeli bukeye baba bimukira baja muri Antiyokiya ya Pisidi itashye abariyo bimukira bagezeyo niyo Pawulo yavukiye uyu Sawuli avukira hari yiga primera arayirangiza yiga segondera yaho arayirangiza yinjira universite aja muri filosofi yiga filosofi abona impamyabumenyi ya filosofi ararangiza iyo mpamya idahagije hari nk'aba fakulite ya duwa ayinjiramo ariga ararangiza yumva bidahagije biba ngombwa se ko amwohereza i Yerusalemu kwa mushiki we kujya kwiga imico y'abayuda kandi imico bayigiraga ku kudoda amahema aragenda yiga kudoda amahema arabirangiza haba haje fakulite ya teoloji ya judayisi arinjira ariga agira gute arayirangiza ndashaka kubabwira ibyo yahombye ku bwande ku bwa Kristo kumara amazi mu biki kandi icyo gihe karakagabo ka maradona udashobora gutekereza muzi icyo bita maradona yari inyonzo wendi muzi igifaransa nanjye sinzi icyongereza ni ikibazo sinzi aba gutyo ni ukuvuga ngo yari agira inyonjo ntamenye kugenda neza ariko akaba umunyabwenge ukomeye ngo arangize ayo mashuri yose icyo gihe idini rya kirisito minisiteri ya kirisito iba yakamijije nawe yatambiye i Yerusalemu judayisime iravuga ati uyu mugabo uzanye idini ry'icyaduka twamurwanya dute bafata Sawuli bati ni wowe munyabwenge warangije amashuri ni wowe ugomba kuguha ordre de mission urwanya idini n'abarokore uzabarangiza arebera persecution ya mbere y'itore Sawuli yayigizemo uruhare persecution ya kabiri itotezwa rya kabiri yarigizemo iki uruhare umunsi wo gutera Sitefano amabuye yari ahari niwo wari uyoboye igitero oda kandi bajya gutera Sitefano amabuye yari ahari bamuhaye imyenda arayifata abona ukuntu sipide bari bafite batera Sitefano amabuye abona ukuntu Sitefano agenda apfa we yari yiteguye arabyitegereza abona urupfu rwa Sitefano ukuntu rurimo ibyishimo tutabona Sitefano bamuteye amabuye aseka apfukama aseka ngo ajye kuryama ngo arasaba arasenga aravuga ngo mana ubababarire kuko batazi icyo bagira gute bakora kandi ngo muri gisaje yasaga n'iya marayika muhereye uwo munsi ngo asa naho urupfu rwa Sitefano rurashe umwambi mu cyiciro cya Sawuli bivuga bitu abakristo barahunga baragenda bajya i Damasiko Sawuli yumva kuko
bahungiye bakurikira aragenda abakurikiye I Damasco ashitse ahantu begereye umurwa w'I Damasco hari mu masaha saba zari mugoroba hasigaye kilometre enye ngo binjire mu muhanda ngo yumva ijwi ko rituruka mu ijuru umuriri hari harategurwa n'abasirikare bari kumwe na we ngo yumva ibaye ikuru ngo ajya kumva yumva ko yikubita hasi ngo yikubita hasi arahuma ngo ahume yumva ijwi ko rituruka mu ijuru riravuga ngo Sawuli Sawuli niki undenganyiriza Sawuli aravuga ngo uri nde mwana yahise yumva ko ari umugabo udasanzwe unafashe mbiri aravuga ngo ni njyewe Yesu ubwira ngo te utoteza aravuga ngo se kora iki undi ati genda mu murwa w'I Damasco ati arabona tego ribaza icyo bagukorera ahita agenda asanga Ananiya aramusengera arahumuka aranamubatiza aba aho ngaho ngo buke arahava ahavuye yahavuye mu buryo bugoranye ahita aja Arabiya yahagize imyaka itatu muri Arabiya muri ya myaka itatu yahagize yari wenyine ari kumwe na Yesu usomye igitabo cy'Abagalatiya yaravuze ngo bari bamaze kumunenga bavuga ngo ntazi Yesu ntiyabonye Yesu ni umutekamutwe n'ubwenge bwiwe gusa arababwira ngo urya wabanye na Yohana na Yakobo na Petero imyaka itatu ngo niwe twabanye imyaka itatu muri Arabiya aja muri Arabiya aja kwiga Imana yagiye mu butayu gusenga iki Imana Imana imuha training Yesu aramwihishurira aramubonekera amwereka inkovu kuko yihamye Yesu nagiye hehe mu ijuru amwereka inkovu mu biganza amwereka inkovu ku maguru nicyo cyatumye Pawulo yandika aravuga ngo nabangamwe na Kristo ariko ndiho ngo nyamara sinjye uhari Kristo niwe uhari mu bugingo bwanjye arongera aravuga ngo ntimukaza mukoreza ibibazo byanyu ngo kuko nikoreye inkovu za Kristo ku mubiri wanjye arongera aravuga ngo aho ngeze iby'isi nabibambweho nabyo bibamba kuri jye sitati iby'isi ntibibi mfiteho uruhare nanjye sikibifiteho iki uruhare aramaramaza natangara n'uyu mugabo umunsi yinjiriye Yerusalemu abayuda bakamufata bene wabo bagiye kumukubita no kumwica kibana haza umusirikare w'abaroma aramubambura amujyanye kwa shebuja bashaka kumukubita ibiboko bikomeye kugira ngo bamubabaze Pawulo arababwira ngo amategeko y'abaroma ntiyemera umuntu ko akubitwa ataciriwe iki urubanza urumva akamaro ko kwiga umugabo wamenye imana kandi yarize aramaramaza uko mana ngo yumve kuko ari umuroma wize aramaho ngo bamukubite ati nimumuzane mubaze ubwo muroma aho yagukunda aramaho ati se wowe umuroma ufite ni umuroma hene ndifite ikomto ati umuntu uri kawe nsembe uri umuroma ufite amafaranga ashobora kugura umuroma kugira ngo ube umuroma wowe njyewe natanga amafaranga menshi kugira ngo nitwe umuroma njyewe komanda w'abasirikare ati wowe wayakuye undi ati wowe watanga amafaranga ariko njyewe sinayatanga naragukunda semeni amene njyewe ntabwo navuze ndi umuroma w'umwimere cyo gihe urubanza ngarushiramo wino ntabatiye umugabo ntasanga rero Pawulo ngo ibyari indagu yanjye mbitekereza nk'igihombo kugira ngo ndonke Kristo ku bw'ubu naho mbyitange byose mbitekereza nk'amase ngo kuko ubutunzi butagira akagero nabonye muri we wari bwo gutunga Kristo semena amena numbona doktora profesora ariko udafite Yesu ni igihombo hano hari wa umuprofeseri wa mbere witwa Muswahili hanga yari yarabonye inzoka amasesengi kazi karanyara no mu muhanda ariko yigisha abantu muri kaminuza umuprofeseri wa mbere uko nahombye ibyanjye byose ndetse mbitekereza nk'amase utagira akagero nabonye muri we ngo kubw'ubu yari yabyizaje yarabubonye tekereza amaze kumaramaza ni we mugabo wenyine wageze mu ijuru rya gatatu Sawuli kubera inyonjo n'umunsi Imana yamukubise hasi agahuma ntabwo yarebaga neza amaso ye yarariraga ni inyonjo harabangombye gusenga iminsi itatu
kugira ngo Imana ikure ikigi shape nari mfite aragenda aje gusenga umunsi wa gatatu Imana iramuzamura imujana mu ijuru ryatangahe rya gatatu agezeyo bibiliya ngo yasanze yijisho tigeze kubona ibyo umuntu atigeze kumva n'ibyo umuntu atazirikana nibyo ngo ibyo Imana yayibikiye abagize gute abayikunda imwereka ibyo mu ijuru imwereka ibyo abere ariko iragakwira amubwira ngo genda inyonjo sinkukuraho no kurira amaso uzabikomeza ngo ariko ubuntu bwanjye bumeze gute buraguhagije bahiye imbaraga nke ziri niyo imbaraga z'Imana zigira gute zuzubiye haleluya integeke zawe zishobora kubyara imbaraga z'iki z'Imana no kubaha Imana gusa kuko naho ngo ibyanjye byose bitekereza nk'amasa arongera arandika araba mu mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu ngo nubwo yabanje guhana n'Imana ngo yabonye guhana n'Imana ko atari ikintu cyo kugundirwa gusa yemera kwisiga ubusaranganduka yemera gukora n'urupfu rwo ku musaraba ngo nicyo cyatumye ahabwa izina risumba ayandi mazina yose kugira ngo abari mu isi n'abari mu ijuru bazatukana imbere ye dore Imana icyubahiro haleluya kugira ngo uzoba ukomeye ugomba kunyura mu byoroheje yamuntu ukomeye ugomba kubanza kwicisha bugufi Yesu yaravuze gushaka ubugingo bwazabubona ngo ariko utabushaka niwe uzagira gute uzabubona semeni amen haleluya haleluya iyo niyo Mana twizeye ikorera umusaraba wawe wiyange kwiyanga ibyo ari bigufitiye umumaro ibyo wumva amakibi neza neza ariko bikubuza gukurikira Imana no kubyikorera ukarenoza ukabyara ukabirema nicyo bivuga naho ibyo byanjye uzi icyubahiro Sawuli yari afite muri Kidayisi kugira dingiri zitatu zingana kuriya muri kiriyabi yari umuntu udasanzwe kwera ni arabibika arashubuka kuko Imana yari yamushinze umushoro iramubwo ni wewe mbonye nitegeye ni Sauli na Baranaba wanifanyie kazi niliyowaitia kuifanya nabo bankore n'umurimo nabahamagariye kugira gute kuko ntabwo bitangaje ntibiteye n'ubwoba kuzabona Dr. Imana ikayigutesha ukagenda mwivuga butu ntabwo bitumura Imana Imana ntireba biri ireba inyungu zanyu kuruta uko tureba izanyu Poki tizi ni beti sana. Kani to komu ye poti kibana ratsi. Na kurahi si mantira. Ati mana ya ya tu ngende amba poki ra mozo poki mpaya ngo. Yesa shim. Yesa shim. Ichi atu ngemba hoko ara poki ra mozo poki mpaya ngira gote. Filosofi arayibika. Asigara yagenda ku butumwa akagenda bare kugira ngo abone amafaranga abatunga nabo bariko aba musinge zitemere aba kigiye aba pastor tuma ari mutwaro wa bakisi ari kusaba yigeza mu mutwaro ahubwo yari intumwa bagatunga nabo bagize gute bari kumwe akadoti ki amahere cyatumye yandika haravuga ngo sinjita ku bugingo bwanyu ngo mbone kuko ari bw'ikiro cyinshi ngo ari cyo ntegezwa ni ubutumwa bwiza bwa kristo kugira ngo nsanze umuri indi mana yampaye kugabura ibyaha padre ni cyo cyonyine yari asigara yari mu mubutu si yahesabu maisha yangu kuwa kitu cya tamani bari kuyitangaza habari njema ya neema ya mungu kwa viumbe ni cyo imana yari yaramuhamagariye ni cyo yashakaga ko azakora ni cyo yumvaga ko agomba azagera habandi aho Petero na Yakobo na Yohana batageze icyatumye batahagera ziriya ntumwa zindi kwa ari icumi na zibiri zamubanjirije bose bari barize primere nta wari warageje secondaire keretse Yuda niwe wari warize comptabilite nawe aba umujura arapfa amafaranga aramwica ni we wenyine abandi bose bari bararangije primere bari abarobyi
Kenya. Then yona uyu Petro na Andre. Iseli yona wangu wanda kujini neyo. Niwezi. Dio. Baya wanda wami ya wangu makome matama kubuki wangu. Kutie yonu Petro ya ni kumeza kutpango kutie. Kuma siga kuse kutuwa kutie. Kuro bata ni nase. Aleluya! Dio! Ega, jata kwa kutiki na ave grema. Ifo kutiki kitu wame. Masaba ya Iwe na Andre, na Yakobo, na Yohana. Bali wa kitama ato maganami. Mwenyanjani dalila. Iyo kuro. Bago na kama franga meshi, Yesu araya batisha. Ariko ntibari kuzimaji kusomana kwani. Icyatu ne Sawuli Imana imufata ikamuhindura kuriya yaramuduwe titi yaramutuma kama mu agomba kuvugana kwa Kaisara kagerani. Icyatu ne Imana idaheba magana no kuroma muzinjire muri presidence. Omuhaye mu bitume. Aha. Arandise ageze Roma aravuga ngo kinima nakuko gufungwa kwanje gutangiza ubutumwa bwizipo ngo ariko byatumye abasirikare barinda Kaisari bubagira objectif icyatumye ari kurwandiko rwa Roma akagohereza mbere arwa foibi yari kori ari hawa mujya kuri si foibi kuri amarushani i Roma icyatumye ari kora mbere akagohereza yarafite this objectif objectif ya mbere kwa kugira ngo uzoje muri bise niba ari amatatageze uzasoma amahanga azagire gute azasoma nanone nagera ni bazasobanura iyo tangaza ni kwa kugira ngo azagere muri presidence muri ba pere azavuga iki ubutumwa abandi batarugejeje bazamugire gute azabuhageze icyatumye yavuge muri mer mediterane iyo icyagaburika ntibaze iki muri amezi bageze muri iriya nyanja ya Adriatiki kwari kugira ngo Sawuli azarokoke azagere i Roma objectife y'Imana izagere gute isagerwe amen kuri bakusa ngo uzobona umugati w'abantu bawe ya ngiye kubasengera nimara kurangiza nagize ngira ngo cyo igitesha de pro buba bavuga muzagera ku mushishi atagera muzagera ho eza yatagera yesa shim kandi ni mutyanga muzabyikore imana izagera gute izayo babona bahari ubwenge kugira mu mukoresha kandi ibi ni bagiyemo nikishika kishushimani kai bakore ibi mwe mugira mu difingi ko murabye na hano gusa mu kandi ndimba mu gatenderese sa ko era mu bizaho kiramba akwambi yesa shimwe yesa shimwe yesa shimwe mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu tekereza umunsi umwanzi ufatwa kugira ngo Yesu aze gucungura abantu umunsi kuko ari Trinity n'ubumwe byahise bitandukana Imana iba Imana gapfa imuva ahinduka kuba umwana imwakura tout le privilege ibintu byose by'icyubahiro yabimwamu imuhindura umuntu tiyaba umuntu gusa imuhindura kuba umugaragu w'imbata ngwino tusobanure umugaragu w'imbata ni ubwo kwiye ubwira abantu murakoze umugaragu w'imbata kuvuga ngo ari umuntu w'imbata uri mu bantu ukoreshwa nyine uretwa cyangwa se umucakara noneho uwo mucakara nawe atagenda undi akoresha umucakara agiye munsi w'imana amashishe niyabimba akagusa yemera ko umugaragu w'iki w'imana urumva ko Yesu yageze mu imana yari yamukuye icyubahiro cyose arongera yambara umubiri akamero
kumuntu yicisha bugufi uzicyo yashaka yashoye igihombo kugira amazabona izina risumba yandi mazina yose kibyaba yese ntiyabigezeho haleluya ya nicyo imana idushaka mana idufashe kandi mana itugaze twemere kwirengera ibibazo byose bishobora gutuma tugahura n'imana tubirenonse dutumbire umusaraba wa kristo imana idufashe kandi mana itugaze imana ibavugishe kwakira Perezida w'Ibanga akomeze na gahunda ikurikiraho. Ijambo ry'Imana ryumvise mesaje yakuyemo kwakira Kristo ntabwo byoroshye kandi umuhamagaro w'Imana hari igihe ukorohera ukubera umutwaro uko byagendekeye Yesaya, Yeremiya, Ezekiyeli ndetse n'abandi ariko bagasoza umugambi w'Imana. Reka dusenge kugira ngo Uwiteka Imana akaduhamagaye gutuma abantu be tugiye nk'uko Imana ishaka. Imana nishimwa ko dukora ari ku manywa, dukora ari ku manywa, nishimwa ko dukora nijoro, dukora nijoro. Imana ishobora gukora. Turagushimiye Data wa twese. Dushimiye ko uyu munsi watubarikiye kugira ngo twumve ijambo ryawe. Hanyuma Mwami wacu Kristo uravuga ngo umuntu nashaka kungurikira yiyange. Ubwo namara kwiyanga yikorere umusaraba we, namara kwikorera umusaraba we ahere ko ankurikire ajye inyuma. Haleluya. Mwami uratubwira ngo mwebwe abushye n'abaremerewe muze ndabaruhura ngiye ko ndi umugwaneza ntoreje umutima ariko nawe munyigireho ha mwami mwiza Kristo rero kuvisha ijambo ryawe tubwiye kujyanye no guhamagara kandi tubwiye kugukurikira uko bitoroshye tugusabye kugira ngo mwami uduhindure rwose. Pawulo akimara guhamagarwa nawe yagiye mu butayu bwa Arabiya amara imyaka itatu asenga amara imyaka itatu yiga ibyanditswe byera amara imyaka itatu umwishyurira mwana. Natwe turasenze mu izina rya Yesu kugira ngo utwishyure kurusha ubwo twari tukuzi mu izina rya Yesu Kristo mwana kugira ngo tumenye iduhamagara tumenye n'icyo duhamagarira mu bihe nk'ibingibi tugeze mu Uwiteka tugeze mu bihe abantu batakigira amahame runaka bagenderaho tugeze mu gihe mwami abantu bose Uwiteka basigaye bitwara uko bashaka. Hari igihe cyageze Abayisraheli baba mu gihe badafite umwami badafite umuyobozi ngo ni uko buri wese uyobora uko yishakiye ariko twe turakwinginze mu izina rya Yesu nk'uko muri icyo gihe n'ubundi hari hariho ibihumbi by'ubuhaga Imana turakwitwira ngo natwe mu izina rya Yesu tukubahe mu iki gihe tugeze mu kitoroshye. Haleluya, haleluya. Gusaba imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo uzitware mu mitima yacu. Mwami Nyagasani turi mu isi ntabwo twabasha kunesha ariko hamwe n'imbaraga z'Imana twabasha kunesha mu izina rya Yesu Kristo mwami. Nsengeye buri wese mwami wari ucitse intege wo gukurikira mwami Imana namwigingiye kugira ngo wongere umugarukeho yongere yibuke urukundo yongere azirikane ukuntu yahamagawe kera. Hanyuma mwami Nyagasani nkurutse urukundo umugaruzi neza yawe urebere umuntu bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Reka mwami iri jambo ryawe nkuko ari gutema imitima yacu rikure mu mitima ribe igiti kigali mwami mati igiti kiri imbuto nyinshi mu izina rya Yesu Kristo. Uko iminsi igenda ishira iri jambo rigenda rikura muri twebwe uko iminsi igenda itambuka rigenda ryahabwa cyane mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo tuvuge duhishure kuko Imana iduhamagara duhishure ku mugambi w'Imana turi muri twebwe mu gihe nk'iki ngiki. Dusabye umugisha uyu mubyeyi wacu mwami w'Iteka wiyereje gukurikira Imana akareka byose bitandukanye akavuga ngo reka ngiye gukurikira Imana ngiye kuvuga ubutumwa bwiza. Turakwitse kugira ngo umugirire neza ugire neza n'umubyara wawe n'umuryango we wose kandi ubite ko kugira ngo ukubukere arusheho kukubona mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Dukomere Imana amashyi dushimire ko ari yo kwizerwa kandi Imana yacu ni nziza. Amen. Dushimiye Imana ko yabanye natwe nka Korali Ibanga nk'uko umuyobozi wa gahunda yabivuze. Korali Ibanga ni mpuzamakorali y'amakorali yose muri SEP ukorane ndetse na worship team ya gatanu ni Korali Vumilia, Elayo, Alliance, Emihakori ndetse na Helion worship team.
Shimi Imana iki cyo cyari cyumweho cyacu nk'abaririnzi dushima Imana ko yabanye natwe kandi ikagenda iba mu ruhande rwacu ndetse twagiye twiga byinshi mu ijambo ryayo dutegura topic twaravuze ngo abantu tugiye kuganira nabo kandi babahanga abanyabwenge bagushyira mu mwanya igihugu kikugirira inshingano ugasavinga nk'uko igihugu kikwitezeho ariko kandi ukagaragaza Imana. Amen. Hari abantu hano ejo bundi baba bageze mu nteko ishinga amategeko. Mu nteko ishinga amategeko hakeneye yuko n'itegeko rikorwa bikorwa ariko ntabitekerejweho n'icyo umwuka. Amen. Muri perezidanse ni uko nguko nk'abagera y'Imana nubwo isanzweyo ariko kandi ikomeje kugerayo ntacyo byabitwara. Amen. Ndetse n'ahandi handi hose hagiye hatandukanye. Imana ishimwe. Dukunda kuvuga nk'abaririmbyi tukavuga ngo dukwiye kugendana ibintu bine. Icya mbere dukwiye kugendana ijambo ry'Imana, badusuzuma bagasanga turi abahanga mu by'ijambo ry'Imana, kandi badusuzuma bagasanga ibyo umwuka tubifite, kandi badusuzuma bagasanga iby'ubwenge bwo mu ishuri nabyo tutanasigaye inyuma, ahubwo naho turi imbere. Amen. Kandi twajya no mu mikorere aho tugakora. Rero dushimiye Imana. Reka nsabe komite dufatanyije kuyobora ibanga yegere imbere kugira ngo ducunguze uburyo umwete komite current komite begere imbere hanyuma yego barimo baza dushima Imana yo ibana natwe mu buzima bwa buri munsi. Uyu murimo wo kuririmba ni umurimo utoroshye kandi ni umurimo ukomeye, ariko mu by'ukuri dushima Imana ijya ibana natwe kandi ntabwo igidutereranye, ntabwo ari ukutungana. Harimo abatari aha ngaha nka Perezida wa Fubiliya ndetse na Paul Habure wacu nk'ibanga, ntabwo ni babiri. Hanyuma turashima Imana ibana natwe mu repetisiyo yose, mu yindi myiteguro yose tuba twitegura kugira ngo indirimbo igere aha ngaha imbere itambutswe n'abaririmbyi ibabanje kuri hano hatandukanye. Abadirije bayitekerezaho ikajya muri komisiyo tekinike ikagera muri korari yose ikarenga abanyamasengesho bagasenga kugira ngo igere aha ngaha ihagera yabanje kugira ahantu hatandukanye. Dushimiye Imana yuko ari Imana ibana natwe atari uko turi abahanga mu kuririmba, ahubwo ari uko ari misiyo y'Imana ibishaka yuko igerwaho. Hanyuma reka nsabe umwami wacu w'ibanga, mama w'ibanga, reka musabe nawe ashime nk'umubyeyi. Brother Diwanga ni nde ngo ndakwibaza? Ubwo yavuze ko ariho. Haleluya. Haleluya. Amen. Turashima Imana cyane nka komite y'ibanga. Turashima Imana ko ari igidushoboza. Ni igidushoboza mu byo tugerageza gukora byose, byo dupanga byose dushoboza. Dushimye Imana na ko gukora ibanga muri rusange. Turashima Imana ko igiturinda ikaturindira abaririmbyi tuyoboye, ubwo n'abana bacu. Dushimye Imana ko igikomeza kuturinda. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe. Kandi nubwo turi aha ngaha ntabwo hari bagenzi bacu twasimbuye, mbanzira bo basabe begereje bo twasimbuye baje kubana natwe nabo umuntu asimbuye kuba president w'ibanga istashe ayishakiye, reka musabe yegere hejuru aho ari. Yego, ndaza no kumusaba kugira ngo yegere imbere ntacyo bitwaye, ndetse ndaza no gusaba uwari kontabure ndetse akaba na sekereteri w'ibanga Landis Nezibiro nawe yegera imbere. Ndaza gusaba n'uwari president of Shiptime Lyon nawe yegera imbere. Hanyuma ndaza no kuza gusaba Merveille wari dirigeant Merveille
arigirisha yafatanyaga na Eva ariko Eva we n'undi akomeje kuguma mu butegetsi ubutegetsi aracyabufite nyuma abantu twasimbuye ntabwo ari bo bonyine ahubwo harimo n'abandi batabashije kuboneka kubw'impamvu zigiye zitandukanye ndetse n'abagiye mu stage stage wari perezida Munezero niwe wari kontabuye nyuma visi perezidante wa Nerelio former president akaba yari umujyanama muri iyo komite nyuma uyu munsi twifuje kubaha certificate z'umurimo bakoze mu by'ukuri ntabwo iyi ari ingororano y'ibyo bakoze kuko ibyo bakoze biruta cyane ntabwo wabona icyo wabaha icyakora ijuru ryo rizabituka bageze rero ni certificate of appreciation ni ukubashimira ko badufashije kandi bakoreye Imana kugira ngo naho bazajya hose bizakomeze kugaragara ko babaye abakozi b'Imana beza reka nsabe Muhire adusomere aya magambo yanditseho kugira ngo twibahe n'umunazi cyanditseho appreciation. This certificate has been presented to Munezero Blandis for serving Ibanga Choir as accountant. With deep appreciation for your extemporary leadership qualities. There is a Bible verse in Joshua 23, verse 8. But you are hold to first the Lord, your God. But you are hold to first to the Lord, your God, as you have unity now. Rukundo Emabre, this is the current president, has signed on this. Done at Hoye on 21st April 2024. And there is Chubayro Alphonse, current president of Ibanga Choir. Thank you. Thank you, Song Master. Hanyuma, munyemerere ngiye gusaba perezida wacu, Moses, ngiye kuza kudufasha gutanga certificate. Tugiye guha uwahoze ari perezida w'Ibanga ayishakira stage araza kwegera imbere kugira ngo ifoto ry'abantu nta foto nta cyabaye Imana ishimwe kandi aza gusaba mama se gutanga certificate ya Dibola nawe uraza kwigira imbere ndaza kuza gusaba kandi umubyeyi wacu Pasteur nawe udufasha gutanga certificate kuri kontabure yabaye kontabure myiza ntabwo abaye nkaho ndi wize kubona bite batubwiye ijambo ry'Imana Imana ishimwe abandi bagiye batandukanye nka Beriveye Viateri ndetse na Elize se po de mambre ora era shingwe byuma muri komite y'Ibanga ntabwo babashije kuboneka ndetse wari perezida wa Alliance Eri bose ntabwo babashije kuboneka ariko nabo satifikasi tuzaza bagezaho hanyuma mbere y'uko dukurikiza ikintu tugiye kubabwira ngiye kwakira stage umunota umwe n'igice nka perezida wanjye agira icyo avuga umunota umwe by'umwihariko avugira na komite yose babanye
mbyukuri cyo twishimira ubumwe bw'amakorali yacu muri sepu tujya tugira kandi butajya burangira kuko bajya baduha amateka bakatubwira uko ibyuma byari biteye korali zikwanira ibyuma harimo n'ababibika ku mukoni harimo mbese ugasanga byari bibazo gusa ko turashima Imana uyumwe dukomye amashyi dushima Imana iki ni ikintu gikomeye kugira korali ziba zifite ubumwe nk'ubwo uyu munsi korali zo muri sepu tugirana rero sitashi ari kuvugwa mu minota umwe n'igice naza kuza gusaba komite egizekitifu yegera imbere abantu bose muri komite egizekitifu ya sepu n'abacuranzi begereye inanga uyu munsi komite y'ibanga na komite ya sepu turabaririmbira bajya bavuga ko abaperezida b'abakorali batazi kuririmba ndabona ko batazi kuririmba ndaza gusaba bande yegera ibyuma hanyuma indirimbo dirije araza kubabwira yateguye turaza kuza kuririmba nka komite y'ibanga ndetse na komite egizekitifu ubwo sinzi aho bamenye isinga ariko perezida wa sepu mumuhere mikorofone niba mwumva numve rwose bya bintu byo tubwira hanyuma reka nakire sitashi ngo n'igice haleluya haleluya nanjye nshimiye imana nk'uko yabanye natwe ubwo twari turi mu nshingano dushima imana pe imana yabanye natwe mu nshingano iyo umuntu arimo kwinjira abona byoroshye ariko iyo amaze kugeramo abona ibintu bigoye ataranze haleluya turashima imana yo kwabanye natwe ndashimira abantu twabanye mu nshingano abayobozi b'amakorali ndashimira uwari ushinzwe ibyuma impapure yakoze ibintu bikomeye cyane ndashimira abadirije twari dufite ndongera no gushimira uwari ushinzwe amafaranga haleluya ndabonaga bitashoboka ko twazatubona amafaranga nko mu ibanga ariko amafaranga yagize gute yarabonetse imana ibahereze umugisha ndashimira abaririmbyi bose kuri korali ibanga nari ndi hano ku bwanyu kugira ngo dufatikanye kugera ku mugambi w'imana yaba utarimuhari nange nari kugaragara hano nari hano ku bwanyu ndabashimiye imana ibahereze umugisha ndashimira abasepiye bose haleluya imana ibahereze umugisha impamvu yiswe perezida w'ibanga ni uko hari abasepiye kugira ngo tugere gute tubaririmbe korali yose nk'ibanga tubahari ku bwanyu imana igire gute ibahereze umugisha ndashimira komite ya sepu twabanye neza cyane haleluya twarakoranye mu buryo bumwe ndetse n'ubundi kandi byatanze umusaruro byaramfashije imana iri mu ijuru ibahereze umugisha ndashimira abadusimbuye urwego bakoze cya special week ni ubwa mbere kibaye muri korali ibanga ikindi twakoze ariko ni ubwa mbere abaye special week imana iri mu ijoro ibahereze umugisha haleluya kandi izi ndashidikanya ko ibyagezweho nk'ubumwe bw'amakorali bazakomeza kubirinda bikaduka bikagera n'ahandi ku buryo tuzajya twumva korali ibanga yakoze solitaire yagiye ahantu kure cyane kandi bizashoboka cyane haleluya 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 hari igihe bizaba kandi bizagenda neza murakoze imana ibahereze umugisha aba bantu bari kubaririmbira nk'ibanga hari icyo twifuje kuko dusangira uyu munsi pasiteri yacu ndaza kuza gusaba pasi ndetse na timu ye kugira ngo umurimo uyu munsi berejwe gukora bawukore mu izina rya Yesu amen amen hanyuma kugira ngo tujye twasinze imana ibigeze ibitunganye Jesus.
akugire neza cyane. Amen. Muzagibonera amahirwe nk'ayo guterana utaragira byinshi bigufata ujye witabira ayo materi. Urumva rero wahaguruka hanyuma ugasenga. Tuzirikane igikorwa dufite mu mwanya saa kumi n'imwe ko tugiye kwifatanya n'abanyeshuri twese muri kaminuza tugahurira hariya hirya ku rwibutso rwa kaminuza. Muze kuza kuba mwarimyese reka rusabe n'ubundi pasiteri yegera hano hafi adusabire umugisha dusengere. Turacyari urubyiruko Imana iduhagurutse hano kuri twebwe gutse muri jenerasiyo z'abakozi b'Imana bazakorera Imana mu gihe cy'ahazaza. Ntituzigere twumvira Imana ahubwo tuzagumbara mu nzu y'Imana ndetse no mu gihugu cyacu turimo karibu dusenge. Mana Data ndagushimiye, uri Imana yo kwizerwa kandi uri Imana yo kwiringirwa. Ntabwo wibeshya mu guhamagara kandi uhamagara umuntu mu gihe cye kandi ukamweza ukamutunganya ukamuha n'ibikoresho. Ko wabwiye Yeremiya ngo nakumenye utarabaho ndakweza utarajya mu ndahiro ko nguvuke ndaguhamagara ngo ndangize nshyire amagambo yanjye mu kanwa kawe ngo ndangize ndagutuze. Aba bari aha n'abagaragu bawe muri iki gihe ubaha umugisha ubambike imbaraga ubeze kandi ubaha ubwenge bwo kukumenya no kugusobanukirwa cyane. Cya kabiri baje kwiga amashuri asanzwe, aba ni ibyiringiro by'itorero, ni ibyiringiro by'igihugu, ni ibyiringiro by'umuryango. Ni umutima rero w'igihugu cy'u Rwanda ku buryo bwose. Ndabasengeye kugira ngo ubagure mu bitekerezo, ubahe ubwenge buturuka ku Mana, ubwenge bwabubone, ubwenge bw'Imana bwa bundi wahaye Salomo agiye kuyobora Isirayeli. Yagiye kugusaba ariko ukanumva aravuga ngo nta bindi ngusaba, singusaba ubutunzi n'icyubahiro, ndagusaba ubwenge kugira ngo nzabone uko nyobora Isirayeli. Nicyo mbasabira mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo bagire ubwenge buturuka mu ijuru. Ntibagakubitire imirindi ubusa, hano bazahakura impamyabumenyi mu buryo bwose, impamyabumenyi z'ibyo baje gushaka, ibyo barimo biga zizigiye mu icyubahiro cy'Imana. Iminite y'Imana izabane nabo, uzabakoresha, uzabambika imbaraga, bazaba abantu badasanzwe, bazaba abantu bakomeye mu nzego zose, inzego z'inguni, inzego z'itorero n'inzego z'imiryango. Nishimye cyane kuba warabahamagaye bari bato kandi bari baraha mutima w'igihugu, bane nabo barinde uhongerera iminsi yo kubaho, indwara zose z'abanyegiputa zibakureho mu izina rya Yesu Kristo. Kandi ubahaze uburame kandi iminsi yabo izapfa ubusa. Mana iri mu ijuru ugasenze kandi nzi kuzumva, ndabasabira kugira ngo iminsi yabo yose uzoyongere, ntibagakenyuke batageze kuri objective, batageze ku ntego y'icyo bahamagariye. Ndabasengeye ubaha umugisha kuko bitaye ku byawe, wite ku byawe, ubaha ubwenge bwinshi, bazaba ibyiringiro bataha, ababyeyi bazishime n'igihugu kizishime n'itorero rizagire gute rizishime. Ndagushimiye, turashoje, ngiye gutaha ariko usigarane nabo, ubarinde kandi ubane nabo, ubarindire ubwenge n'ibitekerezo, ubahe kurama, bagutumbire kandi bakubahe icyo bavuga kuzabafasha. Ni mu izina rya Kristo Yesu Umwami tubisabye, amen. Ubuntu bw'Umwami wa Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana ubufashwa n'Umwuka Wera bibane natwe twese.